Yes, nongeye kubasuza nshuti bakunze bacu mudahema kudukurikira umunsi ku munsi, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro n'amakuru tugenda tukugezaho aho uri hagiye hatandukanye mu mpande z'igihugu zigiye zitandukanye, namwe muri mu bihugu by'ibituranyi ndavuga Uganda, Tanzania ndetse n'Abarundi. Mwese ndabasuje cyane, nizere ko mumeze neza, namwe bitameze neza cyane mukomeze kwizera Imana iraza kuba yabikora ibintu bikomeze kuba byagenda neza. N'amakuru agezweho ku mbuga nkoranyambaga ari gukomeza kuvugisha abantu benshi bagiye batandukanye, by'umwihariko muri siporo nyarwanda. Nta wundi munyamakuru urimo kuvuga usibye Rugaju Rigani ndetse n'umutoza Seninga Innocent wa Etincelle, waje kuba watangaza amagambo akomeye cyane avuga ko ku rundi ruhande nyuma y'ikipe ya Etincelle akunda ikipe ya APR FC bikomeye cyane. Atangaza amagambo atari meza, amagambo yakomeje kugarukaho n'abasportifu bagiye batandukanye hano iwacu Rwanda, bavuga ko uyu mutoza yaje kuba yakosheje cyane, akora amakosa atarigeze abaho cyangwa se amakosa atabaho muri football isanzwe muri rusange. Gusa uyu munyamakuru Rugaju Rigani nk'umusesenguzi we yagiye kuri radio aza kuvuga amagambo akomeye cyane, bigaragara nkaho cyangwa se byumvikanye nkaho ari gutuka uyu mutoza Seninga Innocent ko yakoze ibintu by'ubucucu, ibintu bitabaho. Aya magambo akimara tangaza uyu mutoza Rugaju Rigani cyangwa se yabwiwe ko yakomeje kubona ku mbuga nkoranyambaga bagiye bakatinga amagambo yatangaje barayakwirakwiza hirya no hino hagiye hatandukanye. Gusa Rigani we yaje kwitangariza ko avuga ko yaje kuganira n'umutoza bakaganira ndetse akaza kuba yanamusabye imbabazi bakaba bariyunze, ariko rikomeza kugenda ubona mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye cyangwa se n'ibinyamakuru byandika babona ko Rugaju Rigani byacitse. Rugaju Rigani bamwe bati yirukanwe kuri RBA, yamaze gusezerwa mu gitangazamakuru. Bana nanjye muri aya makuru agezweho rero usobanukirwa byinshi ku magambo Rugaju Rigani yaje gutangaza nyuma y'amagambo cyangwa se n'inkuru azi gukomeza kumuvugwaho. Mwagiye mubona byinshi cyane ngo Rigani yaba yirezwe muri RIB, nawe agiye gukurikiranwa cyangwa se yaba yamajije kuba yaregwa RIB, yaba yamuhamagaje se koko yaba yirukanwe kuri RBA, ntago azongera gukora igitangazamakuru. Ni ibintu twese tugomeje kwibaza, ariko ugiye gusobanukirwa. Baranange muri aya makuru agezweho musaba kugira uruhare muri aya makuru, nandi bihari usibye gukanda kuri button ya subscribe, ugakora like, share ndetse na comment kugira ngo amakuru nk'aya ngaya ujye uyabonera igihe. Njye mujye kubana muri aya makuru, nitwa Pacifique, nkwaye ikaze rero. Yes, reka twigarukire rero turebere byinshi kw'iyi nkuru ikomeje kuba yavugisha abasportifu bagiye batandukanye hano iwacu Rwanda. Ese kuko ari Seninga Innocent uyu mutoza we ibintu yavuze birakwiye? Ntago kuko nkuko wowe uri kubitekereza nk'umusportifu urumva Seninga atarakoze ibintu bitabaho nkuko Rugaju Rigani yabitangaje. Bamwe bati nuko Rigani ibintu yavugaga byarukuri, usibye ko Rigani we yaje kuba yarengerera aramutuka bikomeye. Abandi bati kuri radio y'igihugu na televiziyo by'umwihariko ntago ari aho bajya kuvugira ari amagambo ateye ubwoba. Bati yagombaga kumutukira ahandi hantu cyangwa se bahuye cyangwa se akamwihamagarira bakavugana ko ibintu Seninga yakoze atari byo. Ntago yagombaga kujya kubitangariza ku itangazamakuru, cyane cyane nk'igitangazamakuru cy'igihugu RBA. Bamwe bati se Rugaju Rigani uziko cyangwa se niwe munyamakuru hano mu Rwanda kuki abandi bo batatangaje ngo baze kuba barengerera ngo bamutuke? Niyo mpamvu Rugaju Rigani yabyumvisha agahita yihutira guhamagara uyu mutoza akaza kuba yamusaba imbabazi ndetse bakaza no kwiyunga, ibintu bikaba byagenda neza cyane. Ariko ibitangazamakuru na social media zigiye zitandukanye bakomeje kugaruka kuri Rugaju Rigani cyane cyane ko yaba yarakosheje. Ubu ari mu ikosa yari Seninga Innocent wavuze amagambo atari byo cyangwa se amagambo akomeye cyane, amagambo yo kuba adakunda ikipe ya Etincelle, dore ko bahise banamuhagarika uyu mugabo atakiri umukozi wa Etincelle. Bati Rigani ntago yagombaga kuvuga ariya magambo, yagombaga kureka Seninga Innocent akaba ariwe bakurikirana uburyo yatangaje ariya magambo. None Rugaju Rigani niwe uhindutse umunyabyaha kurusha Seninga Innocent. Ese koko ibi bintu birakwiye ko uri
Rugaju we yagombaga gutangaza ariya magambo akamutuka akamuhindura igicucu ku magambo ye yitangaje, dore ko na nyuma yaho uyu mutoza Seninga Innocent yaje kuba yabisubiramo mu interview yagiye atanga avuga ko akunda ikipe ya APR FC ariyo kipe yiyumvamo hano iwacu mu Rwanda. Bati ngewe nibatamana akazi nzurira indege nze gushakira hanze akazi, tariko gusa nge nkunda ikipe ya APR FC. Rero mukomeje kubona amakuru menshi agiye atandukanye ngo Rugaju yaba yirukanwe, abandi bati Rugaju yaba yatawe muri yombi akaba agiye gukurikiranwa aya magambo yatangaje kuri radio y'igihugu, amagambo atari meza cyane atarigeze ashimisha abasportifu n'abantu basanzwe muri rusange. Gufata amagambo nk'ariya ukayatangariza itangazamakuru, aya makuru barakomeza gutangaza ntago Rugaju ntago yigeze yirukanwa ndetse nta nubwo yigeze anahagarikwa, dore ko yasabye imbabazi. Ariko bamwe bakomeje gukwirakwiza inkuru ngo Rugaju yaba yatawe muri yombi, Rugaju yirukanwe kuri Radio Rwanda. Ayo ni amagambo abantu bari komeza kuba bagarukaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Iyi niyo breaking news igezweho, nta makuru afatika barabona niba koko Rugaju yaba yirukanwe kuri Radio Rwanda cyangwa se yamaje kuba yatabwa muri yombi. Ndabashimye cyane rero mwe tubanye muri aya makuru yaragezweho, mukomeze kugira byiza, ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ciao ciao.